Ibyo ntibikureba, gumya urya uburoba. Turi kumwe ariko. Wibuka ko nta n'icyo dupanga. Ubishatse cyangwa Ntabishatse. Bagufata ku ngufu. Yongereho amezi 3 kubera ko dufite ibitekerezo byo kuba wafata umukobwa ku ngufu. Yewe, mwiriwe. Mwiriwe neza. Amakuru? Ni meza. Ese ko mbona muri aya masaha? Yemwe, injaha ye ngo bahafungiye umukobwa wanjye yitwa Foromina, Foromina. Wa mukobwa nabonye abantu? Yewe, igikara wirabura usa nkanjye. Things say they wise. Ye, ni igikara gusa. Ngo babafashe ngo niba ari mu ijoro, maze simbizi, ntawe wansobanuza. Ko abana b'iki gihe nabo ntabwo bagisobanutse. Se ubundi bajya kwishima abasore, ubundi bigenda bite umuntu? Ntumbaze wa muhungu, nimba nzi ngo arahennye nuko ngiye kumva numva bantumyeho. Ntumbaze igihe yahenukiye, twagiye kuryama nawe ajya kuryama. Abana b'ubu se barumva none ko baherutse? Hariya ama social media bahora bajya kwirirwa bareba amatelefone, bareba udukobwa twambaye ubusa, namwe mukabategekera, mukajya mu kazi, ugasanga abana banyu ntabwo muri kubitaho, ntabwo muri kubahereza uburere bukwiye. Baherutse tumara ngo tumare kurya tujya kuryama, mu mwanya numva ngo bamufashe, ngo bamufashe. Namenye igihe yaherukiye aho yari ajya ko ababyeyi twaje. None Ngo nje gusobanuza mu ndebere niba afungiye aho, simbizi mwansobanurira aho najya Abo njye bana kubaza. b'iki gihe bakwiye uburere cyane. Dore mukwiye kujya mufata byibuze nk'iminota nka 15, cyangwa ugafata byibuze nk'umunsi umwe, ugafata umukobwa wawe ukamwicaza, ukamugira inama, ukamubwira ati: "Ubuzima bumeze gutya, ukwiye kwitwara gutya." Umukobwa utangiye kumera amabere, urumva yaba ageze mu gihe cy'iki? Yewe. Ageze mu gihe cyo kugira ry'abahungu, udusore ducira abana, afite amafaranga, kariya kambara pocket ibintu, ariko Abana b'ubu ntibumva, ariko nta kibazo. Rebera uwo forome naza dutahe, ndamuhana, ntabwo bizasubira. Utaha afite icyumweru kirenga ahangaha muri brigade ahangaha. Ku cyumweru cyose ngo ari ahangaha? Ariko uzi ko uri umusazi, umwana wanjye amara icyumweru ahangaha? Atakihamara niba mwana none kumugorora, reka umugore kuko twebwe turabibasha. Yewe, ntabwo nananiwe kugorora, wowe mumpereze nkwereke, ndamwigororera. Ayo mahirwe rero ntabwo kiyafite rero. Ariko uzi ko umenya usuzugura uwo uvugana nawe? Uramuzi wowe? Uzi icyo ndi? Yego, ndabizi ko Kantarama narivanye wananiwe no kureba. Umva nkubwire, urampa umwana wanjye, kuba ibi ni byiza, uramumpaye. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Kirofa, nzanira amapinga ahangaha, nicaye ku kabaraza. Nzanira amapinga. Mu kiyovu aza kuzanira amapingu yo gukora iki? Yo kugufunga, wowe urateza induru hano ku murenge wawe. None se njyewe urajya kumfunga na gusa? Ese wavuze se ko ushaka umukobwa wawe? Reka noneho tuze kugufunga n'umukobwa wawe. Ariko se musore we, ntushobora no kubaha n'umuntu mukuru? Ubu ntabwo ngana na nyina. Things say they wise. Ese waba kwiyubaha, nanjye nkabana kukubaha? Mugihe wiyubahe, nanjye nkwiye kukubaha. Nutiyubaha, nanjye ntabwo ndi bukubahe. Ye, nta kibazo, ngaho twubahane. Ndashaka umwana wanjye nkamugira. Ok, ngaho genda wicara hariya. Genda wowe wicara hariya. Yego musore, ndahava, ndahava cyane se kuko mbonye ari umugore. Kwa jina la Yesu. Hakuno ni abasazi basigaye baratakoma. Ese muze kuki kungonga? Ntabwo uri kureba hano ko ntabwo ubasha kureba ngo abantu bitegereze mbere kugira ngo ubanze uceho ikinyabupfura gikeya? Ntabwo rero ndi kubwira. Uyu munsi nawe ndabona ubwo baranyakambika telefone. Muzehe, muzehe wacu, ngaho turabura, turabura bagwa. And I am woman I too much. Kora. Njye muranga. Uri umuyede. Apostle, we have this. Umusaza. Ukahitaza ibintu uri kubaza wumva uri umuyede. Cyangwa umuyobozi urinda hano hantu. Genda. Yewe, gereza zisigaye irindwa n'imbogo. Yesu. Neza neza, ubu wicaye hano ngo uri umurinzi? Maze banza ufunge icyo gikari cyawe, ndabona wakirangaje. Kandi yacitse. Eh, yacitse nyine, ajya kwidodesha hariya, abatera hariya. Wowe ndetse waba ureba iki? Iyi ngiyi ntabwo umwana yavuyemo, we kimungana. Birakureba. Cyakuruta bigira amaso. Birakureba. Ni wowe urinda hano. Umukecuru ufite ikinyabupfura gike, nawe uje, nawe umusaza nawe ufite ikinyabupfura gike, bite byawe ubundi bimeze bite? Kandi mpagarara hejuru ndabona. Wagiye umenya kwambara neza, wambogo. Muze uraza uje kunyigisha ukuntu bambara, yego. Ndashaka umwana wanjye uri hano. Umwana wawe wowe? Amwita Senama Wavuture. Umwana wanjye arafunze hano, aziritse, araziritse. Nimba nawe wamufashe tubonane. Kuki ufunga umwana wawe? Ndakubaza, kuki ufunga umwana wanjye wewe? Ariko muze wakwiyubashye. Indetse cyane, indetse uko bitandetse yewe. Wowe nyine. Ariko cyane, ariko Yesu we, oh my God, ibaze wankubise, ibaze wankubise. Ndamutse. Yewe! Boxing gusa wenyine. Bafite we cyakadu we, never, never, jewe kubita ubibone. Hari akantu twigeze kwitoza cya publicasi. Okay, Jack Africa. Yoy ku iki taekwondo ruburiwe mwahita. Amaze kunywa n'igikoma. Ariko se muzemeze mwana? Hereza umwana wawe. Umwana wose mwana gutyo bazomwa. Mbega umwana wanjye wambesiriwe kicwe n'ubururu doka! Mpereza umwana. Ngaho ngira uvuge muze, ngaho ngira uvuge. Imwe, Iki ebyiri. gisaza wabonye gisaza n'izina ry'Imana. Ugize kubureshya nk'isogisi, ngaho nyine ngira ugira uvuge. Ugira uvuge n'uzamura ijwi ryakoraga. Hajya nakubwiye nabi. No si ibintu nambwiraga muze. Yewe. Wowe nyine hari undi wikoreye se? Ijambo rivuga ngo ntugakangwe n'ibitungano. Ariko rero muze, ibyana byanyu byiza ko bifunzwe aha ngaha, bifite ko bifite ikinyabupfura gikeya, ntabwo mwabitoje neza, nawe uje no kutiba kwe. Icare hasi nkubwire we. Ariko se muze, ndamutse ngiye nkukubise ikintu kimwe aha ngaha, batadadaga nawe ku gikuta. Nimba aha nanjye nkubaze. Yewe. Ntongeye kumfata amashinga. Kandi nigeze kurwana njyewe. Wama sina. Ibyo ntabwo bindeba. Kandi nigeze gukubita umuntu agahita njya. Urashaka iki kwambara? Agendaga akanasurira mu nzira zose, ari kugenda asura. Uzi ko njyewe nigeze kujya ahantu hamwe mu gikombe, nkatwara igikombe cyo gukubita umuntu? Nanjye ngeze kurya irindazi rya Deso, ndajundika ndavugiriza. Eh, nasi muze ubundi urajya. Ari hasi nyikubwira. Maze ngande kure muze, ndaga ubundi ujye umenya ko ndi umusore kandi uri umusaza. Ndamutse mukubise nakwangiza. Umuhungu waramutse asohotse agasanga ndagukubise, byaba ari ibintu bibi cyane, ntabwo naba nanjye nubashye musa. Kandi urabona wankubita. Akagahera. Kubita ubibone, uva nk'aka kantu mba ndi kugute uri kuko ako kantu nyine kigiwe he? Aka kantu se ko urakaza aka ngaka ko? Ngo ni kabi. Aka ngaka ni kabiri rusange. Ndashaka umwana. Urashaka umwana, niyo mpamvu ugomba gutuza rero muzehe. Urashaka umwana, cisha makeya, umwana wawe ushobora kumubona, ariko nutanyereka ko ufite ikinyabupfura. Umva nkubwire rero. Kwereka. Ikiriko cyawe, uratinyuka ukangurika ikiriko cyawe? Iki cya jewe cya jewe ukiri kuntinyuka cya jewe, gukubita ubibone, gusubira inyuma gukubita ureba nindetse jewe cyanjye kuri kugenda. Bayo hano sha, hagarara hano, hagarara hano wa mbogo, soka genda, hagarara umubwire jewe uri kundeba. Ndashaka umuhungu wanjye wa buture. Amafoto. Utansubiramo wese muvuturi iki. Nta nubwo niyo Ika gatoya. Niyo wanashyiramo imbaraga, we nta nubwo wanamirika. Ariko rubavu ariko banza nari Kubite njyewe muzazanira ubibone. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Halo kirofa, ndana amapinga ahangaha. Reka mbwire. Hano hari umusaza anesheje umutwe, nzana amapinga ahangaha. Abantu ko muri abatindi, Awa. ko muri abagome, jewe njyewe ipingu. Ntukajye ukina mani muzehe. Oya, ntabwo nakeneye. Oya, ntukajye ukina, ntukajye tumenya, ntabwo uzi akazi ahangaha. Ari umukinnyi wa filimi. Wamaze. Yewe! Ni comedy. Muzehe, njyewe ntabwo ariko buriya Oya, ntabwo, oya. kuko ngira ngo yandamutse nk'ukusi. Ndabizi, Ahita muzana cya gikuta. Nahita mpfa. Nkuba wakwigira ngo karita siba rero ugabanya gato muzajya urukundo. Mbega umuntu wazibye nazibye hajya ntavugira. Mbese arasohoka ryari? Eh? Icuranga. Icuranga n'uranga. Ukurura mu kurenza ahangaha. Data mureka none kintu. Kandi wiyuba nutibanda kweli. Ndiyuba. Sibyo? Yewe ndiyubakira. Ayé mi tèmi bá mi. Twitswe n'uburoro kanyunye dedede karya kigaha inyoni tuka. Photo. No be juju be that. Uziko ari ubwa mbere nabona umukobwa n'umuhungu bafungana muri gereza. Nanjye nibwo bwa mbere nabibonye, ahubwo se ubu wabitekerejeho wowe? Batekereje neza, reka twigumane ahangaha. Reka reka. Reka reka se gute kandi turi kumwe? Ariko turafunze gabanyamagana. None se nimba dufunganywe nayo irafunze? Inyise. Akayuyuzo ke. Hano se hari nko ku buryo twavuga ko agiye kwana? Jya uvuga inka mu mazina yazo, ni Kabanda. Ariko ubundi ikigo wagira ngo cyishimiye gufunga. Ndabyishimiye se sindi kumwe nawe? Ushimishijwe n'iki? Kuva nabaho n'ubwa mbere nabona umukobwa anyegeriye rwose, nkamukoraho nisanzuye ugatama. Ziba, urongera kunkora ndahita ngwaye. Ese uri umukobwa cyangwa uri ikinyabibiri? Mumu man. Mumu man. This man. Turashize, urabona atari satani. Imwe mbi ndebera noneho ndagapfa iki gihe. Wagira ngo ni inzoka iri ku mirigi. Gusa iki gikecuru cyo cyaje gito wanjigereye nabo kabakaba. Kugira ngo ukabakabe wigihe numva ikibazo ufite, umutima wawe uve mu wawe uze uterere mu wanjye indani. Kugaterwa amabyi, amacumu aterwa abagabo, urambaza nifitiye ikibazo kinyicaje ahangaha, uturungutse uriya nini isuri y'agasi, uzumbaza iki? Ntashyuhwe. Indaya mbaya. Ubundi wakwigiye. Ibyo ntibikureba, gumya ry'uburobo. Turi kumwe ariko. Mumu man. Wibuka ko nta n'icyo dupanga. Ubishatse cyangwa Ntabishatse. Bagufata ku ngufu. Yongereyeho amezi 3 kubera ko dufite ibitekerezo byo kuba wafata umukobwa ku ngufu. Mumu man. Muyo uritumye mbivuga. Njye nigeze nkubumbura umunwa se? Ahubwo se uri umwana wo guhita uvuga ibyo ubonye? Mumbwirire sha. Shase nishase. Wiriya nyoko. Kandi wacana ngo bafite amashagaga nka yasosha ngenda bafunga, nanjye nta mikino ngifitanye nawe. Uri kumva? Sinzi niba uri kumva ibintu ndi kukubwira neza. Ubundi nshaka kukubaza, nicaye mfite ikibazo kinzanya, wowe uzanywe n'iki? Rero ubu ngubu nazanywe n'ikibazo kimwe akubise ngira bibiri bagigukubita amaso hariya mbanakiruka, urabona ari uku. Mbwira icyo ugamije, wazanywe n'icyaha, ni iki kikugenza? Nese mfite umwana hariya. Uvuze ko ari ibibazo bibiri, kimwe ni iki? Icya mbere ni iki? Icya mbere ni umwana wanjye bafashe hano bakamufunga. Ikindi icya kabiri? Ndakubonye hariya, sinzi ukuntu wicaye nabi. Ubwo uruhoya nk'umuntu w'umusaza ungana utyo, ndeba wazanye imisozi, urumva ufite agahinda, hari umwana ufungiye ngo wanashyukwa ugashyukwa izuba rirenga. Utongera kumfataho no ku bwanwa bwanjye. Ariko Wowe ugafatwa na ndezi we bakunda. Photo, no be juju be that. Ko wavuze ko umwana wawe afungiye aha, wategereje icyo kinagazi cyawe bakagifungura cyangwa Kinagazi ni igiki? Icyo kirambu cyawe cy'umwana gifungiye. Papa se waba umukuye hehe kari mu twebwe twabi? Uravuga rwa bukwisi n'ukuntu yanteye umujinya ngo ari mu twabi. Ahubwo nanjye ndi kwibaza ni gute nabafunganye umukobwa mu bahungu. Afande, ubwo badushyingiye nyine nta kundi. Cyakoze murababaje nuko mugize Imana ababyeyi banyu bakaba baje kubatoza. Kanze mbaza. Wowe ufite umwana ufunze ngo ubwo wanyuzwe kashyukwa amazi. Abaye biduse basi. Jewe ntiwajye. Ikirikoza. Akadera cyere. Oya, ego komara imbabura zirakwiye. Uyu mugore ni wanjye. Cyangwa wabonye nkorohewe. Oya, oya, witonde. Uriye koko. Tuzima. Ukaruzibazibuke muri nyemu. Iki cyewe. Urashize none. Usibira iki kizaza kinkorera. Usiko ababyeyi bamaze, usiko ababyeyi babibyara neza neza, ababyara neza ko bikunzwe aha ngaha tumeze nk'ibisazi namwe mumeze nk'ibisazi namwe. Arankorye. Ese ubu murabona abana banyu mwarabayoboye ubuhe burere mwana? Arankorye. Umubyeyi abana banyu mubatoza ubuhe burere? Mbasize aha ngaha nzi ko njya gukemura ikibazo ariko munsize murimo murasera. Dusize aha ngaha niyicariye aha kiraza kiyicara iruhande gitangira kumbwira ibintu by'ibigambo bipfuye. Akubwira ngo? Ngo ndakibajije mbese muze ntufite ikihe kibazo aha ngaha. Ngo mfite ibibazo bibiri ngo hari umwana wanjye ufungiye aha ngo ariko aho nari nicaye hariya ngo ndanakubonye ngo ndanashyukwa agashyukwa agaseka nicyo dupfuye. Gusa urumva nyine mugara wazutse. Ese wowe si ushyukwa? Cyangwa mpaye umwana wanjye nkitahira nkareka. Ugize ngo uramutse uje kwaka umwana hanze ugasanga mufite disipurine nkeya nk'ingi mufite aha ngaha. Urumva nta kintu cyabafasha kweri turetse ibyo gushaka kubeshya kweri. Tubabarire. Tubabarire natwe mutege ijambo. Bikira Mariya waje gufata Ukarisitiya agahura namwe mufite. Ase nk'umuntu uguha akazi hano ninde wowe koko mwana? Umuntu uba uvuga ayo magambo. Kosa wazi ibyo watuma banyirimbira umwana nkabona nibonera umwana ugasigara aho ngaho. Urabona ubu atari umuyobozi. Mwese niba tutiyubashye ubundi baramutora. Urabizi. Urabizi ukuntu bimeze. Yego. Tugiye namwe ngiye kubafunga. Udufungane njye nawe. Mufite ibibazo mu mutwe kabisa. Ibyo badufungane. Badufungane mu cyumba. Yame byose ni wowe bafunga wowe. Uyu musore yanyisigiye hano yicariye. Unsanze aho ujya kumuhohotera. Bose ngende nsabira imbabazi. Ntiwarunsize aha nta nicaye nituje. Ni umushyuko ubiteye. Rwose mumufunge pe njyewe. Muze ubundi uri muzima. Ni? Njyewe? Cyukwa kane ku munsi. Urumva ageze mu myaka mibi yo gushyukwa amasenga yo gutsindwa n'Imana. Uzura umugara inshuro enye ku munsi. Enye! Mu gitondo ndi kwinanura. Nose baragufasha iki mu buzima bwawe? Gushaka umwana. Ariko mwarebye n'ahandi mwamunyicajije na muntu. N'abandi mba niyicariye. Ako muze uko ushobora kutuba hano nawe ndabasanga mwatamuze n'igikuta bwata bitewe n'aho pastor. Right? Basi hano harimo. None hagiye gukurikiraho iki? Mugizwe n'umukecuru kuko byibuze urabona ko afite disipurine. Yego rwose. Ariko bitabaye ibyo ngibyo muzehe. Si wumva wagiye wiyubashye. Tuzi. Kandi muze mbereka abana banyu. Tugende rwose. Kandi disipurine nkeya yari ibyo kugira ngo mushaje mukina muvuga amagambo. Mugabanye amagambo, sibyo? Ntabwo uri kumva se muzehe? Tambuka. Ifite taye gusa iyi taye niyo yanjye. Ubundi udutaye nk'utu ngutu natwo. Ni ibiremwa by'Imana yashyizeho yapawa. Uri inyuma y'icyo kibuno cyawe. Mutambuke gitore. Mutambuke gitore mu mubyeyi n'umusaza batambuka gitore. Iki vayi. Kwa jina la Yesu. Nakuntwaye sha. Turashize noneho. Aye mi ba mi. Komera mzee. Mwana Ndakumva. Ase muyo. Muyo. Ibintu ndi kubona nibyo. Umukobwa mu bahungu iyo gereza ni iyacu. Ufite amatwi wowe. Amatwi sahuriye he na gereza? Nsubiza ibyo akubajije. Koko abakobwa koko bafunganwa n'abahungu? Iyo mwana we. Nta mukobwa wanjye se afite impfundiko ko nabonaga ameze nk'abahungu. Uyu mukobwa wanjye se mbona ufite impfundiko ko mbona ameze nk'abahungu wa mubyeyi we. Ariko muyobo, urabona uyu mukobwa tumeze kimwe? Ntiwibeshye neza pe, mumeze kimwe neza neza rwose. Ndemeze nk'iyi mbobo. Imbobo ni so. Nawe kuri muri gereza utandukaniye he n'imbobo? Uyu nguyu ntabwo ari imbobo, ni imbobo kazi. Uvuze ngo iki komanyo? Uvuze ngo zi, ukakubwiye yuko uri imbobo kazi. Uri imbobo kazi yiza. Ariko se ko mbona mutangiye kumpindurira umwana agatobero? Ngaho ngo abagabo, ngaho ngo imbobo kazi. Wowe bite byawe? Ni byiza. Kuko mwakerewe kudusuhuza. Bagusuhuza ibiki wa muhimbiriwe? Wowe muri gereza tuje gutora abana bacu. Rata papa, nibakingwe bitangira. Umuntu wantereta. Igikoma ntabwo baragiteka, baragiteka saa moya za mu gitondo. Uvuze ngo iki muyobozi? Igikoma baragiteka ngo mu masaha moya za mu gitondo. Yewe mana nyagasani, ubwo z'ayo masaha moya baraba bakiri aha. Aba ngaba ko ubona ko ari batatu ba mubyeyi bafite icyumweru kimwe kitarenga aha ngaha. So rero ikintu tugiye gukora, uyu mukobwa agiye kujya muri gereza y'abakobwa, aba ngaba barasigara amahanga. Nizere ko ibintu byose byumvikana. Hanyuma turataha n'abana. Nyuma y'icyumweru aribwo muzaza kureba zina nzererezi zanyu, kandi nizere ko byumvikanye. Kandi magambo. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Wibunga. Reka tugende. Ubundi yo nizana nazize wowe, yo nizana njye bampaye umwana wanjye. None se ku mwana bawe? Uriya mufande nimba ari umufande, nimba uriya muyobozi ni umujinya tumuteye. Bose se niba dufungiye abana tugende ntacyo turarane mbe nk'upfumbata nanjye upfumbata. Nibyo wigira turagenda. Banguka. Banguka. Kuki igisaza cyo cyavuye.